Yesu ashimwe cyane, ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi mwese mbifurije amahoro y'Imana. Ndabakiriye rero muri uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Ndagira ngo kandi babwire mbere yuko ntangira kuganira namwe ijambo ry'Imana, yuko ijambo ry'Imana ridufitiye umumaro. Rifite umumaro kubizera ndetse no kubatizera, ahubwo nuko batabizi. Ijambo ry'Imana rero, Imana yaradukunze cyane, itanga umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atazarimbuka, ngo ahubwo azahabwe ubugingo buhoraho. Ariko nta nubwo byagarukiye aho gusa, ahubwo Imana yaduhaye n'ijambo kugira ngo ritwigishe uburyo tubaho hano mu isi, budutegurira aho tuzaba muri bwa bugingo buhoraho. Rero uyu munsi wa none ndagira ngo utega amatwi iri jambo, umenye neza yuko ari ngombwa yuko twiga ijambo ry'Imana, ni ngombwa yuko dusoma ijambo ry'Imana, ariko ikiruta byose ni na ngombwa yuko turigenderamo. Ijambo ry'Imana rijya rivuga mu byanditswe byera muri Yosuwa igice cya 1 n'umurongo wa 8, haravuga ngo amagambo cyangwa se ngo amategeko ari muri iki gitabo ngo ntakave mu kanwa kanyu, ngo mujye muyatekerezaho ku manywa na nijoro, muyibwire ku manywa na nijoro. Ntabwo nibuka neza ibyo byanditswe bikurikirana, ngo kugira ngo dushobore kuyitondera, cyangwa se ngo kugira ngo tuyitondere cyangwa se tuyakurikize, ngo nibwo tuzabona guhirwa. Maze rero ijambo ry'Imana, hahirwa umuntu uryumva, hahirwa umuntu uryitaho, hahirwa umuntu urishyiraho umutima we wose ndetse akaribika muri we, kandi akitondera gukurikiza ibyo rimubwira. Niyo mpamvu Imana yaduhaye ijambo ryayo. Bene data, iri jambo niryo rituyobora muri iyi si, rikatujyana rikazatugeza ku iherezo ry'ubu buzima, kandi rikazatujyana mu bugingo buhoraho, kuko ryo ntirizanashira. Ibintu byose bizashira, ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka ryose, ntabwo rizashira. Ibyo yavuze ntibizakurwaho, ahubwo uko yabivuze niko biri, kandi bizahoraho iteka ryose, niko ibyanditswe bitubwira. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 25, uhereye ku murongo wa 31 ukageza kuri 46. Iri jambo ry'uyu munsi ndashaka kuryita umunsi w'urubanza rutajurirwa. Reka dusome Matayo 25 umurongo wa 31 kugeza kuri 46. Umunsi w'urubanza rutajurirwa. Reka dusome, abafite Bibiliya zanyu muzifate, dusome, dufatanyirize hamwe, dusome ijambo ry'Imana. Kandi n'ukuri ijambo ry'Imana riraryoshye, ni ryiza cyane cyane ku bafite ibyiringiro muri ryo, abafite ibyiringiro mu mwana w'Imana Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana ni ryiza. Umutwe w'amagambo hano uravuga ngo gucirwaho iteka. Umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe. Amahanga yose azateranira imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama azazishyira iburyo bwe, naho ihene azazishyira ibumoso. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, muragwe ubwami bwabateguriwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Kuko nari nshonje mukamfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Abakiranutsi bazamubaza bati, mwami, twakubonye ryari ushonje turagufungurira, cyangwa ufite inyota tuguha icyo kunywa? Kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira, cyangwa wambaye ubusa turakwambika? Kandi twakubonye ryari urwaye, cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura? Umwami azabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data
aba boroheje bari hanyuma y'abandi ari jye mwabikoreye. Azabwira n'abari ibumoso ati nimuva aho ndi mwabivume mwe, mujye mu muriro w'iteka watunganyirijwe umwanzi n'abamarayika be, kuko nari nshonje ntimwamfungurira, nari mfite inyota ntimwampa icyo kunywa, nari umushyitsi ntimwancumbikira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari umurwayi no mu nzu y'imbohe ntimwansura. Nabo bazamusubiza bati mwami, twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota cyangwa ufite uri umushyitsi cyangwa wambaye ubusa cyangwa urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe ntitwagukorera? Azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mutabikoreye umwe muri bene data aba boroheje bari hanyuma y'abandi, nanjye mutabinkoreye. Abo bazajya mu ihaniro ry'iteka, naho abakiranutsi bazajya mu bugingo buhoraho. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana muraryumvise cyangwa se murarisomye, ariko ibingibi aya magambo natwereka igihe umwami wacu Yesu Kristo azaba agarutse hano ku isi. Azazanwa mbere na mbere no gutanga ingororano ku bamwumviye bagakurikiza ijambo rye, cyangwa se rya jambo nababwiraga Imana yaduhaye kugira ngo rituyobore, ku buryo nta muntu ufite ikintu na kimwe azireguza yuko atamenye ibyo yagombaga gukora. Twahawe ijambo, ariko noneho duhabwa n'umwuka wera. Umwami Yesu yaravuze ngo umwuka wera ngo azaza kutwigisha, ngo kandi azatwibutsa byose ibyo umwami Yesu yatwigishije. Rero pe nta kintu na kimwe dufite cyo kwireguza. Rero umwami Yesu Kristo azaba agarutse aje guhemba, ariko noneho azaba aje no guhana abanze kumwumvira, abamwihakanye cyangwa se abamwanze, ndetse abatarumviye ijambo rye. Bashobora kuba baramwemeye ariko nyamara ntibagendere mu ijambo rye. Abo ngabo rero azaba azanywe n'ibintu bibiri. Azaba aje guhana umuntu ukurikije ibyo yakoze. Hari n'ahandi byanditswe muri Bibiliya ahantu hatandukanye yuko azagaruka aje guhana ndetse no guhemba akurikije ibyo umuntu yakoze. Hari ikindi cyanditswe nshaka ko dusoma muri Abakorinto ba 2:5 n'umurongo wa 10. Abakorinto ba 2:5 umurongo wa 10. Reka tuhajye. Abakorinto ba 2:5 n'umurongo wa 10 haravuga ngo kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze, kandi akiri mu mubiri, ari ibyiza cyangwa ibibi. Abyumvise ngo kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri. Bene data, nibyo nari ndimo kubabwira ngo uyu munsi uzaba ari umunsi ubabaje ku bantu bamwe batarizeye cyangwa se abatarakurikije ijambo ry'Imana. Uzaba ari umunsi w'agahinda gakomeye cyane, kuko mbere ubwo Yesu yazaga hano ku isi yaje ari umuntu uciriritse, uciye bugufi, aza atambaye icyubahiro, kugira ngo ndatekereza ko yaza kuza yambaye cya cyubahiro cyinshi afite, cyajyaga gukanga abantu bagatinya no kumwisanzuraho no kumwegera, bagatinya no kumwizera. Ariko yaje ari umuntu uciriritse cyane, ashushanywa n'abantu ameze nk'abandi bose. Ubuzima bwe hano ku isi yabubayeho nk'abantu basanzwe, kugeza ubwo yabambwe, arapfa, arazuka, asubira mu ijuru. Ariko asiga akoze umurimo ukomeye cyane. Nibyo nababwiraga, asiga ducunguye, dutandukanyije n'ibyaha, tubabariwe, ndetse ijambo ry'Imana riratubwira ngo twazuranywe nawe, ngo twicazanywe nawe mu ijuru. Nubwo turi hano ku isi, ariko nyamara twicaye mu ijuru hamwe na Kristo. Icyo gihe rero amaze kurangiza urwo rugendo, noneho yasubiye mu ijuru, ariko turabizi neza ko azagaruka. Abamwizera turabizi neza yuko azagaruka. Ndatekereza ko muri ibi bihe tubibona cyane, turabibona cyane ko ibimenyetso byose yatubwiye birimo kugaragara. Yesu Kristo azagaruka.
kandi bizaba umunsi umwe. Ndagira ngo nkubwire ngo umunsi Yesu azagaruka azasanga abantu barangaye. Yaranabivuze ngo nk'uko byari bimeze muri cya gihe cya Nowa, ngo niko bizaba bimeze igihe cy'umwana w'umuntu azagaruka. Bene data, Yesu Kristo azasanga abantu barangaye, azasanga abantu bashyingira bari mu makwe, azasanga abandi bari mu mabuwate, azasanga abandi basinziriye, azasanga abandi bajagaraye mu bintu bitandukanye. Ariko nanone hari abazasanga bamwiteguye, bakomeje no mu bihe bikomeye, bagakomeza bari maso bategereje icyo gihe, kuko icyo gihe kirahari ndetse turakibona kigira hafi cyane, kirushaho kuba hafi. Rero ndagira ngo twongere dusubire kuri uyu murongo uvuga ngo Yesu azaza azanywe no guhana ndetse no guhemba ukurikije ibyo umuntu yakoze akiri hano mu isi. Ijambo ry'Imana hano riratubwiye ngo amahanga yose ngo azaza mu cyubahiro cye n'abamarayika bose, ngo maze yicare ku ntebe ye y'ubwiza cyangwa se intebe ye y'icyubahiro. Mu yandi magambo, ngo azicara ku ntebe ye y'ubwiza, ngo maze amahanga yose azakoranira imbere ye. Amahanga yose, iyo tuvuga amahanga yose cyangwa se ijambo ry'Imana ritubwira amahanga yose, ndagira ngo wibuke ko nawe nanjye tuzaba duhari pe. Nta hantu handi umuntu azanyura, nta nzira iri ku ruhande umuntu azahungiramo, nta hantu abantu bazahungira uwo munsi, nta n'ahandi hantu umuntu azaca ngo ahunge urwo rubanza. Ahubwo uburyo bwo guhunga urubanza ruzaba kuri uwo munsi ni none ahangaha. Bene data, uyu munsi imvugana nawe niwo munsi wo gutangira guhunga urwo rubanza, witunganya ugakora ibyo Imana idutegeka gukora, kugira ngo kuri wa munsi w'urubanza nawe uzabe waratsindishirizwe rwa rubanza. Aravuga ngo amahanga yose azateranira imbere ye, ngo maze azabarobanura ngo nk'uko umwungeri arobanura intama akazikura mu ihene. Urumva, ni ibintu bitandukanye. Intama n'ihene ni ibintu bitandukanye. Ngo maze intama azazishyira iburyo, ngo ihene azishyira ibumoso. Ushobora kwibaza uyu munsi ngo se jyewe nzaba ndi iki kuri uwo munsi? Icyo gihe umwami n'abarobanura intama mu ihene, jyewe uwo munsi nzaba ndi iki? Ese nzaba ndi ihene, nzaba ndi intama? Ukibaza. Ariko ibyo ngibyo niko bizamera. Hari abantu benshi bazahinduka bazajya ku ruhande rw'ihene, hari abandi bazajya ku ruhande rw'intama. Ndagira ngo mbabwire ngo uwo munsi uzaba ari umunsi w'ibyishimo. Nongere mbivuge kuri babandi bizeye ndetse bazarobanurwa nk'intama. Uzaba ari umunsi w'ibyishimo bitagira akagero, ariko nanone uzaba ari umunsi umubabaro utagira akagero. Bene data, mwabonye umwami Yesu aravuga impamvu zitandukanye azaba abwira abantu kuri uwo munsi. Aravuga ati, ngo abwira abari iburyo bwe babandi za ntama, aravuga ati nimuze mwebwe mu munezero wa data, muragwe ubwami bw'Imana. Mwebwe kuko nari nshonje murangaburira, nari mfite inyota mu icyo kunywa, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndi umushyitsi murancumbikira, nari mu nzu y'imbohe ndwaye muransura. Abandi ngo baravuga ngo se twebwe ko tutigeze tukubona ibyo twabikoze ryari? Ko tutigeze tukubona twabigukoreye ryari? Ariko arababwira ngo ubwo mwabikoreraga babandi batoya muri mwebwe bari hanyuma y'abandi, ngo nigiye mwabikoreraga. Ageze kuri babandi nanone bibumoso aribo yise ihene, nabo arababwira ibyabo, ababwira ko ntacyo bamumariye ndetse ko bagiye kujugunywa mu muriro wateguriwe umwanzi Satani n'abamarayika be. Bene data, hari igihe tuba turi hano muri iyi si ntitwimenye, ntabwo tujya tumenya uko turi. Niyo mpamvu amahanga yose ubwo azaba ateraniye imbere y'umwami, niwe wenyine uzashobora kubarobanura. Ariko twebwe hari igihe tuba hano mu isi tutazi ibyo dukora niba koko bifite umumaro, cyangwa se tukaba tuzi yuko nta n'icyo bivuze, ntabwo ari ngombwa kubikora. Kubera iki? Kubera ko dutekereza yuko umwami Yesu Kristo ibyo ngibyo atabibona nk'ibintu by'ingenzi. Ariko ushobora kwibaza ngo ariko koko umuntu ashobora kujya mu muriro kubera ko atakoze iyo mirimo, kubera ko atasuye abarwayi, atagaburiye abashonje, atafunguriye abafite inyota, atambitse abambaye ubusa, atacumbikiye ababuze aho bacumbika cyangwa abashyitsi, cyangwa se
atasuye abarwayi n'abafungwa bari mu nzu y'imbohe, ushobora kwibwira ngo ibyo bintu nta kintu bivuze. Ariko iyo usomye ibi byanditswe bene data, ijambo ry'Imana uko riri niko riri. Iyo usomye ibi byanditswe ubona neza yuko ibyo bintu ari ingenzi, ubona neza yuko ibyo bintu ari ingenzi. Bene data, uru ni urubanza ruzabaho kandi nta muntu ushobora kurujurira. Umwami Yesu amaze kubwira aba bantu bari ibumoso cyangwa se abo yari yise ngo ni ihene, bagerageje kwiregura batari ko se twakubonye ryari kugira ngo tube tutaragukoreye biriya. Ariko nawe azababwira ati cya gihe ubwo mutabikoreraga abandi ni jyewe mutabikoreye. Bwoko bw'Imana turi mu gihe gikomeye cyane aho amaso yacu akwiriye kubareba neza. Muri ibi bihe twahuye n'ibibazo bya coronavirus, abantu benshi batakaje akazi, abantu benshi bahuye n'ubukene bukomeye, abantu benshi barashonje, bagize inzara batigeze bagira. Kubera iki? Ibintu byose byarahindutse. Turi mu bihe nyine byahindutse, hari ibintu bidasanzwe tutigeze tubona kandi byabaye ku isi hose. Ariko uyu munsi wa none nagira ngo nkubwire ngo tube maso, turebe neza iki ijambo ry'Imana ritubwira, twumve neza yuko hari igihe ibyo ngibyo tuzabibazwa. Nakubwiye ngo ushobora kwibaza ngo ariko se ngo iyi ngiyi ko ari imirimo, nibyo koko ni imirimo kandi ntabwo dukizwa kubw'imirimo, dukizwa kubwo kwizera. Nibyo koko dukizwa kubwo kwizera, kandi n'ubundi umuntu wakijijwe neza ufite kwizera kuzuye ntabwo atandukana n'iyi mirimo. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Yakobo igice cya 2 cyane cyane uhereye ku murongo wa 14 ukageza ku murongo wa 26, haravuga ngo kwizera kudafite imirimo ngo kuba gupfuye. Ku murongo wa 26 ho rwose arabivuga akabisobanura neza ngo nk'uko umubiri utari mu mwuka uba upfuye, ngo ni nako kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Imirimo ntabwo tuvuga ko imirimo ariyo izajyana abantu mu ijuru cyangwa mu bwami bw'Imana, kuko hari abayikora pe, hari abayikora cyane bakagaburira abashonje, bagafungurira abafite inyota, bakabambika, ugasanga nyine barahuze cyane bakora imirimo myiza kandi myinshi. Ariko ndagira ngo mbabwire nabo ngabo bakora iyo mirimo, mbabwire neza yuko urufatiro rw'iyo mirimo ni umwami wacu Yesu Kristo. Ushobora kuba uyikora iyo mirimo myiza ariko udafite agakiza muri wowe, udafite kwizera, udafite umwami wacu Yesu Kristo, iyo mirimo nta izabivuze. Iyo mirimo ko kwizandikwa, kuko hari igitabo cy'ubugingo, hari n'igitabo cy'imirimo cyangwa se igitabo cy'urwibutso aho imirimo yawe izibukirwa. Icyo gitabo hazandikwamo imirimo yawe, ariko noneho muri cya gitabo cy'ubugingo nta zina ryawe rizaba ririmo. Ibyo rero ntabwo, ni ukuvuga ngo imirimo yonyine ubwayo ntabwo ishobora kutujyana mu ijuru, ntabwo izadukiza. Ariko agakiza kageretseho imirimo cyangwa kwizera kugeretseho imirimo, uko kwizera niko kuzura, niko kuzuye. Kandi ngo imirimo ituma izana gutunganywa cyangwa se izana perfection ni ugutunganywa rwose, bivuze mu rundi rurimi. Ariko imirimo iyo usomye neza nyine ahandi nababwiye muri Yakobo igice cya 2 tureba neza yuko ya mirimo izana kuzura cyangwa se gutunganywa mu kwizera kwacu. Niyo mpamvu rero mvuga ni umuntu wese wakijijwe neza pe, umuntu ukizwa neza akabagendana n'Imana neza, amaso yajya abona, amaso yarareba, ukareba mugenzi wawe ushonje ukumva urashaka, mbese tugendana umutima nk'uwari muri Kristo Yesu. Abantu bizeye neza, bakijijwe neza, bagendana umutima w'Imana. Tugendana umutima w'Imana kuko dufite Imana muri twebwe. Tugendana umutima w'imbabazi, tugendana umutima w'impuhwe, tugendana umutima ureba wa wundi ubabaye ukamugirira neza, ukamufasha. Tugendana umutima ureba wa wundi wambaye ubusa ukumva birakubabaje mu mutima, ukamushakira icyo yambara. Wa wundi wabuze aho ajya ukamuzana iwawe ukamucumbikira. Wa wundi uri mu nzu y'imbohe urwaye ukumva udatuje muri wowe utarajya kumusura. Bene data, ubutumwa nabwise ngo umunsi w'urubanza rutajurirwa. Murabona hano hari abantu bazatakamba bavuga ngo mwami twakubonye ryari, twakubonye ryari. Ariko umuntu ufite Kristo muri we afite amaso kandi aramubona muri byose. Aramubona mu bantu yaremye,
aramubona mu buzima bwe bwa buri munsi. Umuntu wese ugendana neza n'Imana abona Imana kandi abona ayoborwa n'Umwuka Wera. Nibyo nababwiye nti usibye kuba dufite ijambo dusoma, ariko dufite n'Umwuka Wera uritwigisha, dufite n'Umwuka Wera utwibutsa ibyo Kristo yavuze, kugira ngo kuri uwo munsi w'urubanza tuzahagarare nk'abantu batsindishirijwe. Bene data, tuzahagarare nk'abatsinzi, natwe tuzabe ku ruhande rw'iburyo, aho umwami Imana, aho umwami Yesu Kristo azashyira intama ze, ndetse akababwira ati nimuze mwebwe abahawe umugisha, murabwe ubwami bw'abateguriwe guhereye ku kuremwa kw'isi. Bene data, aya magambo hari igihe kenshi tuyavuga tukumva ni ibintu bisanzwe, tukumva ni ibintu twamenyereye, tukavuga ijuru nk'ikintu twamenyereye, tukavuga ijambo ry'Imana nk'ibintu twamenyereye, tukavuga umunsi w'urubanza. Hari n'igihe tutajya tunawibuka wo ngo kunabaho, tukavuga ijuru gusa. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo hari umunsi w'urubanza umuntu wari we wese atazasimbuka. Nta muntu uzasimbuka uyu munsi, ko ni umunsi nta nzira izaba iri ku ruhande. Ni umunsi umuntu wese uko ari kose kandi ukurikije ibyo yakoze byose azagororerwa cyangwa azahanwa. Kandi kuri uyu munsi nta kintu kizaba kigishobora guhinduka. Uko aho ngaho urwo rubanza umuntu azacirwa kuri uwo munsi ruzaba ari finale, ruzaba ari urubanza rwa nyuma, ruzaba ari urubanza rudashobora kujurirwa. Niyo mpamvu ubutumwa nabwise umunsi w'urubanza rutajurirwa. Umuntu azaba akiriwe urubanza udashobora gusubiramo ngo ujurirwe. Niyo mpamvu navuze nanone nti abantu kuri uwo munsi benshi bazaba barira bifuza, kuko uwo munsi amaso yacu azaba ahumuka, noneho tureba. Umuntu wese yibuka amahirwe yari afite hano ku isi, wibuka amahirwe wari ufite yo kwihana ibyaha byawe, wibuka amahirwe Imana yaguhaye kugira ngo utandukane n'ibibi hano mu isi, ariko ukaba utarayakoresheje. Wibuka amahirwe Imana yaguhaye kugira ngo ukore umurimo wayo, dore ko ari nayo mpamvu turi hano ku isi, ngo turi intumwa mu cyimbo cya Kristo, duhagarariye umurimo w'Imana hano mu isi, duhagarariye kugira ngo turi hano ku isi kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana, kugira ngo benshi batabizi babuzemo. Ariko uwo munsi amaso azahumuka, buri wese arebe ati burya bya bindi nanze nuko nguko byari bimeze, noneho buri wese azabibona bya bindi yanze. Noneho rero nanone babandi babyizeye, ababyizeye twebwe natwe amaso yacu azabibona, noneho tuzabibona ku mugaragaro ibyo twizeye, tuvuge ngo mbega ukuntu bya bindi twizeye ari byiza. Hazaba hari umunezero ukomeye ku muntu uzarobanurwa agashyirwa iburyo bw'umwami, ndetse hazaba hari amarira akomeye kuri babandi bazashyirwa ibumoso bw'umwami. Kuko icyo gihe buri muntu wese ukurikije ijambo, twebwe abarimo gusomera ijambo uyu munsi, abarimo kuryumva, umuntu nubona bagushyize ibumoso uzahita umenya ibyawe. Kuko twebwe ubwacu hano ku isi hari igihe abantu bashobora kukubona bakakwita mwiza, bakakwita umukiranutsi, bakakwita umukristo ukiranuka, ariko Imana buriya nituzi imibanire yacu nayo. Ushobora kuba ukora iyo mirimo myiza, abantu akaba ariyo bagupimiraho kugira ngo bapime agakiza kawe no kwizera kwawe n'imibanire yawe n'Imana. Ariko nyamara imibanire yawe n'Imana imbere muri wowe hahandi abantu batareba, ni ukuri idahesha Imana icyubahiro. Abantu hazabaho gutangara nanone kuri uwo munsi, hazabaho gutangara ubwo abantu watekerezaga yuko ari abakiranutsi ujye kubona ubone ese ba bantu burya nabo bari bafite ibyaha. Ibyo nyine nabyo bizabaho. Uzaba ari umunsi wo gushyira hanze ibyo umuntu yakoze n'ibyo atakoze. Bene data, ndagira ngo mbabwire yuko uyu munsi urahari, ariko uyu munsi wowe urakora iki? Wowe utarizera umwami wacu Yesu Kristo, ndakwinginga kugira ngo uhunge uyu munsi w'urubanza rubi, uyu munsi w'urubanza ubwo abatizera bazahanwa. Kuko uku ni uguhanwa kwiteka, ni uguhanwa aho umuntu azaba atarimo adahabwa amahirwe yo gusaba imbabazi no kugira ngo akosore ibyo atakosoye, ibyo atakoze neza. Ntabwo icyo gihe kizaba kigihari. Ahubwo uyu munsi nanone, uyu munsi wumva aya magambo, umenye ngo ni amahirwe uhawe yo kugira ngo ukosore ibitagenda neza mu buzima bwawe, ukosore hakiri kare, kuko igihe kiraje ubwo abantu bazaba batagishobora gukosora ibyo bakosheje cyangwa se ibyo batatunganyije. Bwoko bw'Imana,
aho uri hose, niba utarakira umwami wacu Yesu Kristo, niba utarakizwa ukaba utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndagira ngo nkushishikaze uyu munsi wa none wirindire ejo, kuko ntabwo ubizi, ntabwo uzi ko ejo arahawe. Ahubwo ndagira ngo ubikore uyu munsi wakira umwami Yesu. Ntacyo bigutwara, ntabwo bikwanduza, ntabwo bituma usa nabi, ntabwo bigusebya, ntabwo ari igisebo, kuko uwo munsi urahari uzaza, ubwo uzabazwa impamvu utakiriye umwana w'Imana wakumeneye amaraso, wakojeje isoni kubera wowe, kugira ngo agutandukanye n'umunsi mubi, kugira ngo agutandukanye n'urubanza rw'iteka no gucirwaho iteka, kugira ngo agutandukanye n'umuriro w'iteka wateguriwe Satani n'abamarayika be. Twibuke neza yuko Imana ntabwo yigeze itegura umuriro kugira ngo uriya muriro ngo uzawuhanishe abantu bayo. Oya, uriya muriro wateguriwe Satani n'abadayimoni, ariko kubera ko abantu bahitamo kuyoboka Satani no gukurikiza ingeso ze n'inzira ze, nuko nyine bazajyana nawe. Rero bene data, namwe abakijijwe bakaba twaramenye umwami wacu Yesu Kristo, mureke turushaho gutunganya inzira zacu, tugendane n'Imana, tugendere mu ijambo ry'Imana, dukurikire ijambo ry'Imana icyo ritubwira, kandi dusaba umwuka wera, twemerera umwuka wera kutuyobora, twemerera umwuka wera kutuyobora, haba ku manywa, haba nijoro, haba ndyamye, haba ndi maso. Umwuka we ntasinzira, umwuka wera ntasinzira, ahora ari maso. Tumwemerere kugira ngo atuyobore bene data, kugira ngo uyu munsi uzatubera umunsi wo kwishima, wo kuzaba umunsi w'amarira n'ubundi tudafite icyo turi buhindureho. Ni umunsi tuzaba tudafite ahandi hantu twahungira, abantu bazashaka guhunga ariko badafite ahantu bashobora guhungira, kuko tuzaba twese turi munsi y'ubutware bw'uwo mwami, kandi azacira buri muntu urubanza ukurikije ibimukwiriye. Ndagira ngo uyu munsi wa none umaze kumva aya magambo, ndagusaba niba utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, cyangwa se niba wari waramwakira ukaba warabivuyemo, ndagusaba kugira ngo wongere uhaguruke, kandi ndasaba kugira ngo wowe utaramwakira usubiremo aya magambo, kugira ngo nkufashe kwakira umwami Yesu Kristo. Ndagira ngo uvuge uti, mwami Yesu, ndagushima ko wampfiriye ku musaraba kugira ngo ibyaha byanjye bibabarirwe. Uyu munsi wa none ndagusaba imbabazi kugira ngo umbabarire aho nagucumuyeho, umbabarire ibyaha byanjye byose. Amaraso yawe wamennye ku bwanjye anyeze, antunganye, kandi ndagusaba kugira ngo unyandukure mu gitabo cy'urupfu, unyandike mu gitabo cy'ubugingo, kandi uhereye none ubuzima bwanjye ndabukweguriye, kugira ngo umwuka wawe anyobore, kandi azangeze ku iherezo ry'iteka kandi ryiza mu bugingo buhoraho. Urakoze mwami, mbisabye nizeye mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Nawe kandi wari warakijijwe ariko ukaba warabivuyemo, cyangwa ukaba wagendanaga intege nke, wigenderaga mu byaha wumva ko ntacyo bitwaye, ndagira ngo nkubwire ngo buri cyaha icyo ari cyo cyose gifite icyo gitwaye, kuko kikugiraho ingaruka, kandi ingaruka ziteka ryose iyo utakihannye. Bene data, abakristo, twiga kugenda twiyeza buri munsi, twiga kugenda twihana ibyaha igihe cyose, kuko tujya dusitara, ukagira icyo ukabona urasitaye ukoze icyaha. Twiga kugenda twihana twiyeza buri munsi, igihe cyose niwumva hari icyaha ukoze, haba mu byo uvuga, haba mu byo ukora, haba mu bitekerezo, wihane, wihutire kwihana, wihutire kwiyeza rwose, kugira ngo utandukane n'icyo cyaha, kuko Imana irera, ntabwo dushobora kugendana n'Imana twebwe tutera. Imana rero ibaha umugisha, ndabifuriza umunsi mwiza, kandi ndabifuriza amahoro y'Imana, kugira ngo akomeze kubana namwe aho muri hose, kandi murusheho gukunda ijambo ry'Imana, turusheho kugendana n'Imana mu buryo bwose, kubw'icyubahiro cy'izina ryayo. Imana ibaha umugisha, tuzongere guhura ubutaha. Murakoze, Uwiteka abane namwe.